reka nongere nkwifurize kugubwa neza uri mu bice bitandukanye ubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi uyu ni wa mwanya tuba tukugezaho amakuru abagezweho abari kuvuga mu binyamakuru bitandukanye n'ubusanzwe turacyari kugaruka ku Rwanda na Kongo umwe ukomeje kuba mubi cyane mubi wumve yuko bibaye bibi kurushaho kuko amakuru ari kutugeraho ari kuva Irubavu cyangwa amakuru ari kuva igisenyi nuko hari umusirikare wa Kongo urashwe n'abasirikare b'u Rwanda reka nze tubigarukeho gusa aya makuru ntabwo yari yemezwa na polisi ariko amakuru njyewe nyahawe n'umuntu uriyo n'umuntu uri ku gisenyi hariya ako bibereye reka nze tubigarukeho byose uko bimeze reka nze nkugezeho izi update nkubwira niko na subscribe n'utari wabikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro bya buri munsi reka manze nsome kutuzi mu makuru amaze kungera nkuko nari maze kubikubwira nuko hariya Irubavu mu karere ka Rubavu igisenyi hariya ku mupaka uhuza u Rwanda na Kongo akakanya umusirikare wa Kongo cyangwa se umusirikare wa RDC amaze kuraswa n'abasirikare bo mu Rwanda uwo tuganiriye cyangwa umpaye amakuru ambwiye yuko uyu musirikare wa Kongo yagerageje gushaka kurasa abanyarwanda bari ku mupaka hari ahantu ku mupaka hari ababa bari hakurya n'abari hakuno mu hagati abari muri netre ubwo sinzi ukuntu ba nimba habayeho gushyamirana ariko uwo musirikare wa Kongo yarashe abo mu Rwanda arabahusha uwo mu Rwanda yita amurasa aramuhamya niyo makuru aka kanya ari kutugeraho turakomeza dushakishe dukurure n'andi makuru arenze kuri ibyo nuko byagenze mu kanya inzego z'umutekano nizigira icyo zibivugaho ziraza kuza kuduha amakuru arambuye ni mu gihe kandi leta ya Kongo yatangaje cyangwa yagarutse ku mvugo z'urwango zikomeje kubibwa muri kiriya gihugu na Monisco yabigarutseho abanyarwanda ubwo imyigaragambyo yabaga hariya muri Kongo abanyarwanda bagaragarijwe urwango abakongomani babibasira dore ko bamwe bahohoterwaga mu nzira bakamburwa abafitiwe ideni n'abakongomani bakanga kubishyura hari n'iduka rimwe ry'umunyarwanda ryasahuwe ibintu bifite agaciro kangana na miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda ibyo byose reka tuhite tubigarukaho muri iyi nkuru yacu inkuru yahawe umutwe ugira uti RDC leta na Monisco bamaganye amagambo abiburwango mu baturage ni inkuru yanditswe n'igihe ikomeza igira iti ubuyobozi bw'ingabo ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo Monisco na guverinoma y'iki gihugu byamaganye amagambo abiba amacakubiri akangurira abaturage bamwe kwanga abandi ibi bitangajwe nyuma y'imyigaragambyo yakozwe mu mujyi wa Goma ikibasira ibikorwa by'abanyarwanda n'abanyekongo bavuga ikinyarwanda umuvugizi wungirije w'ingabo z'umuryango w'abibumbye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ndeka de l'homme Monisco yavuze ko loni itewe inkeke na raporo zigaragaza kwiyongera urwango ku gice kimwe cy'abaturage ati umuryango w'abibumbye utewe inkeke na raporo zigaragaza ukwiyongera kw'imvugo zibiba urwango ku gice kimwe cy'abaturage turasaba ko twafatanya twese mu buryo buhoraho kurwanya urwango inama nkuru y'umutekano yateranye iyobowe na perezida Tshisekedi nayo mu myanzuro yasabye inzego zirebwa n'iki kibazo gufata ingamba zikomeye muri ibi bihe Patrick Muyaya Katembwe Minisitiri w'itangazamakuru akaba n'umuvugizi wa guverinoma asomye itangazo yagize ati inama nkuru y'umutekano yasabye ba minisitiri ubutegetsi umutekano kwegereza ubuyobozi abaturage na komiseri mukuru wa polisi gufata ingamba zifatika mu kwirinda umwuka w'amacakubiri guhohotera abantu n'ibindi bikorwa byose byateza imyiryane mu baturage muri ibi bihe turimo uyu mwuka w'urwango n'amacakubiri ahanini hibasirwa abanyarwanda ndetse n'abanyekongo bavuga ikinyarwanda wazamuwe n'imvugo z'abayobozi bamwe na bamwe ba gisirikare na polisi bakunze kugaragaza abavuga ikinyarwanda bose
nk'abakorana n'umutwe urwanya leta wa M23. Ni mu gihe kandi ububiko bw'umunyarwanda bwasahuwe n'abari bari kwigaragambya ikoma n'inkuru yanditswe n'igihe ikomeza igira iti imyigaragambyo y'abanyekongo yabereye ku mupaka wa RDC n'u Rwanda igoma yasize iheruheru bamwe mu banyarwanda bafite amaduka n'ububiko muri uyu mujyi kuko yigabijwe na bamwe mu nsoresore zikayasahura. Umwe mu bahuye n'aka kaga ni uwitwa Sandro Shyaka, umucuruzi ukomeye mu karere ka Rubavu ariko ufite ibikorwa mu mujyi wa Goma. Ububiko bw'ibicuruzwa bye bwasahuwe n'abigaragambyaga. Ganiro yagiranye n'igihe Shyaka yavuze ko batwaye amafi yari ari mu bubiko afite agaciro kangana na miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda. Ati babonye abagore b'abanyarwanda bacururiza imbere y'iwanjye babirukaho binjira iwanjye bafungura ahabikwa amafi bakuramo afite agaciro ka miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda. Bagerageje kwinjira muri supermarket mu iguriro ntibyakunda kubera umupolisi. Shyaka ashimira meya wa Goma kuko yamutabaye akamuha abapolisi bo gucunga umutekano w'ibikorwa bye, akamwizeza kumuba hafi kandi ko ibikorwa yakorewe bitazongera. Ahandi hagaragaye urugomo igoma ni mu rusengero rwari rurimo abanyamurenge rukaba rwaratewe amabuye rukangirika. Nyuma y'ibi bikorwa byo gusahura imitungo y'abanyarwanda igoma, guverineri w'intara y'Iburasirazuba Habitegeko Francois yavuze ko guverinoma ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ifite inshingano zo kurinda abanyarwanda baba igoma n'imitungo yabo. Guverineri Habitegeko yavuze ko ari inshingano z'ubuyobozi bwa RDC guharanira ko abaturage bari mu gihugu cyabo batekana n'ibyabo. Yakomeje avuga ko u Rwanda ruzakomeza gufungura umupaka kandi ntawe ruzabuza kwinjira mu gihugu. Ngayo nguko, turakomeza kubakurikiranira aya makuru tanupata uko tugenda tuyabona, turajya tugenda tuyabagezaho. Gusa mwibutse gukora subscribe niba utari wabikora kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Urareba mawo hasi urebe niba ayo magambo subscribe hagitukura, nusanga hagitukura ukandemo, ukore no ku nzogera iri iruhande kugira ngo uzajye ubasha kubona amamenyesha tukimara gutunganya izi nkuru. Ku bantu batandukanye bari mu bihugu bitandukanye, hari igihe ushobora kureba kuri telefone yawe ukabona hejuru ya download hariho akamenyetso kameze nk'umutima. Iyo ukanzeho nabwo ni inkunga ibikomeye ubu duteye muri uyu mwuga wacu, muri iyi gahunda twihaye yo kuzajya tubagezaho amakuru abagezweho abari kuvugwa hirya no hino. Baravuga ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Turabakunda cyane, murakagira Imana n'amafaranga.